Ingabo za Afrika y'Epfo zatakambiye M23 ziti mwokabyara yo mwokagira inka mwogaheka mwokatunga mwogatunganirwa mwe mwatubabarira tugakoresha ikibuga cy'indege tugacyura imirambo y'abagenzi bacu bitabye Imana nyuma yuko mudutsinze. Ubwo bavuga M23 aho imariye kubatsindira, basabye kandi kubemerera kujya mu bice barwaniyemo bagatoragura ibice by'imibiri y'abagenzi babo bahaguye, ndetse no kuborohereza kujya gufata ibiryo n'ibikoresho bibitse mu mujyi wa Goma. Ibi ingabo za Afrika y'Epfo zabisabye M23 ubwo kuri uyu wa gatanu basugwaga n'abayobozi b'uyu mutwe mu kigo cya Mubambiro mu burengerazuba bwa Goma. M23 yijeje aba basirikare ba Afrika y'Epfo ubufasha, gusa ibasaba ko ibyo bifuza bajya babicisha mu nyandiko. Ushaka nyamuneka yavuga ati ushaka nimba mushima ibyo mwifuza mubicishe mu nyandiko kugira ngo tubone kubibemerera, bitabaye ibyo nta kintu dushobora kubemerera. Aho ni South Africa ikomeje gutakamba yewe inarira cyane yikubise imbere ya M23. M23 ikomeje kwandika amateka gahoro gahoro. Kubona igihugu nka South Africa cy'igihangange bapfukama ndetse yewe banasaba n'ibyo kurya. Aha wakwibaza uti ese M23 izi mbaraga zikura hehe? Igisubizo kirahari cyoroshye cyane, nta kindi. Igihe cyose uzaba urwanira ukuri, igihe cyose uzaba uharanira uburenganzira bwawe, igihe cyose uzaba urengera inyungu za rubanda, igihe uzaba utareba ku nyungu zawe gusa, igihe uzaba uharanira ubwigenge, igihe uzaba uharanira kuba umugabo, igihe uzaba uharanira ko amahoro yasaga ku isi hose, igihe uzifuza ko mugenzi wawe yaryama atekanye, igihe uzifuza ko umuntu yakwishyira akizana, igihe uzifuza ko haba demokarasi, igihe uzifuza ko habaho ubwumvikane, igihe uzifuza ko habaho amahoro kuri buri wese, igihe uzumva ko waririmba ya ndirimbo ngo amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushoboka utabangamiye ubanda nk'uko nawe kugirira na nyeyaya. Icyo gihe ibyo uzaba urwanira byose uzabigeraho. Bisaba gushikama, guhozaho, guhatana, gukotana, ndetse yewe ukumva ko ushobora no kwitanga. Aba basore ba M23 iyo bitegereje neza, harimo abasaza, harimo abasore, harimo ingeri zose. Hari icyo baharanira, baraharanira uburenganzira bwabo bimwe kuva kera, aho babita abanyarwanda kandi mu by'ukuri atari abanyarwanda. Ese ushobora kwibaza uti ese buri muntu wese uvuga ikinyarwanda nuko ari umunyarwanda? Oya, ntabwo aricyo gisobanuro. Ese bwo b'abanyarwanda bivuze ko bakwimwa uburenganzira? Ese abo bakongomani barimo kuvuga yuko u Rwanda M23 ari abanyarwanda, yuko ngo abanyarwanda ni akeza kabo? Aho ushobora kwibaza uti ese nimba ni akeza k'abanyarwanda, kuki ariho babonyeho guhungira? Waba warigeze guhungira ku mwanzi wawe? Ibi nibyo Kongo imaze iminsi ikora, ayivuga ko umwanzi mukuru ifite ari u Rwanda, kandi karengaho bakahahungira. Ndetse yemwe bamwe na bamwe mu barasaga u Rwanda, aho ndavuga FRDC, yibyemera ko ari aba FRDC, nubwo aba M23 gato mubabarire, aba FDLR bakoze amahano mu gihugu cy'u Rwanda, ibo batatinyuka kuvuga yuko yari mu FDLR, avuga ko ari mu FRDC, bahungiye mu Rwanda. Wigeze uhungira ku mwanzi wawe? Ibyo bakekaga baje gusanga atari byo. Ubwo twaganiraga na bamwe mu ba FRDC batsinzwe bagahungira mu Rwanda babuze aho bahungira, batubwiye yuko u Rwanda uko barukekaga atari ko rumeze. Bagasaba bagenzi babo bari muri Kongo bifuza gutera u Rwanda ko izo nzozi
zahera mu nzozi koko bigahera mu bitekerezo byabo. Barakubwira yuko u Rwanda rutagereranywa, barakubwira ko Kagame afite uburyo ki igihugu yagihaye amahoro. Uko babikeka rwose ntabwo ariko babisanze. Biyumvisha ko mu Rwanda abantu bicana, biyumvisha ko mu Rwanda abantu baburara babwirirwa, biyumvisha ko buri munyarwanda wese ari umwicanyi, biyumvisha ko nibahajya n'ubundi bari babuze aho bahungiye bavuga ati n'ubundi kama mbaya byose ni ugupfa, ngo nta rupfu ruta urundi. Yavuga ati byibuze reka baze bapfire mu Rwanda. Kumbi Uwiteka Imana yari yabagiye imbere, irabayobora irabwira ati nta handi mwabonera ubuhungiro ni mu Rwanda kwa Paul Kagame. Imana nk'uko babivuga ngo yirwa ahandi igataha i Rwanda, yemwe yagiye imbere aba ba FDLR, FRDC, Wazalendo n'abandi n'izindi nyeshyamba ziba muri Congo, ibayobora ibazana mu Rwanda. Yewe ubu baravuga yuko babayeho neza, barabona ubuvuzi, barabona icyo kurya, barabona icyo kunywa, yewe barabona aho kurara, barabona uburenganzira nk'ubw'abanyarwanda basanzwe babona. Ibi ngo ni ubutumwa bazashyira bene wabo, bakababwira yuko mu Rwanda ari amahoro. Barababwira ati umunyarwanda wumva yuko yihishe muri Congo atahuke, u Rwanda ruragendwa. Nka ya ndirimbo ngo u Rwanda ruragendwa ijoro n'amanywa, kandi koko ruragendwa ijoro n'amanywa. U Rwanda rumaze kwigaragariza amahanga yuko u Rwanda ari urw'isi yose. U Rwanda si rukiri urw'abanyarwanda gusa. Aha twabihera tugendeye ku mabizinesi akorerwa mu Rwanda. Bizinesi zirakorwa mu Rwanda. Ushaka bizinesi, u Rwanda ruri mu bihugu ku isi byorohereza abashoramari, na cyane cyane ko buri mushoramari yifuza gushora imari mu Rwanda. Aha wakwibaza uti biterwa n'iki? Nta kindi kibiri imbere, ni imiyoborere myiza, ni ubutegetsi buzima, ni ubuyobozi bwiza buhereza buri muntu agaciro, bwubaha buri wese, butanga ikaze, butanga amahirwe yo gutera imbere. Ndetse yewe ikiruta byose, u Rwanda rufite umutekano. Umutekano w'u Rwanda ni kimwe mu bifatiye runini kino gihugu cy'u Rwanda. Ni kimwe mu by'amahanga bashobora kuba bakwifuriza kuba bashoramo imari, kuko ntago washora imari ahantu hatari umutekano. Icyo ni kimwe mu bitera abashoramari kuba bashora imari zabo mu Rwanda. Ntabwo ushobora gufata amafaranga yawe amamiliyari n'amamiliyaridi ngo uyashore ahantu uzi yuko isaha n'isaha ibyakwangirika, umutekano we hari muke. Ngaye nguko rero iby'u Rwanda. Naho abakongomani bo biyumvisha ko bagomba gutera u Rwanda, tukababwira ngo amerwe nasubire mu isaho, amerwe nasubire mu isaho. Yes, naho genda turatsinze wawe. Ibuke gukora subscribe, kora kukazogera aho ngaho, tsoye tubana mu biganiro bitandukanye. Jya muri comment umbwira uti uzaze kwere kuri iki n'iki. Ndashaka kujya mbakorera ibiganiro, ibintu by'ubwenge, utuntu twagufasha mu buzima busanzwe. Naho jya wagezagaho iyi nkuru ndi turatsinze wawe. Reka tugaruke.